Ibihe byiza kuri uwo muntu wakoze subscribe kuri Gasuku Media TV ino muhungu banyarwanda Jesu Kristo wamipanga icyogere mu nguba umwami w'abagore. Ngira ngo banyarwanda banyarwanda kazi murabizi neza ko iyo mubona kano kalogo hani inyuma cyangwa se iyo mubona kara gatete kanye hani inyuma mumizi neza ko mbazaniye andi makuru. So uyu munsi ntabwo nshaka gutinda mu mayira. Uyu munsi ndashaka kubabwira ku muhanzi bita Jean Paul Samputu. Abantu benshi cyane bakundaga kumbaza bati se Jesu Kristo wamipanga kumuntu bita Jean Paul Samputu tumutamukira makenga ameze rite. Ndababwira nti mwege mugende mwicare mwitonde mutuze amakuru ngiye kugenda nyatohoze mu buryo bwiza. Nanjye Jean Paul Samputu namubonanye hamwe n'uwo bita Uwacu Louise, umugore utuye mu gihugu cya Canada ushinzwe icyo bita recruitment muri FDR. Uyu nguyu bita Uwacu Louise. Noneho we na Jean Paul Samputu babona ku rubuga rwa YouTube bari aho ngaho ndetse na Mimi Kagabo bavuze bari mu isoko mbese ari nk'abagore batatu. Urumva Jean Paul Samputu nawe kubera ubugambo mba numva avuga n'ibiki byose uwavuga ko bari mu kagoro bakababyeyi kuko ntago navuga ko wenda ngo bari bari mu kiganiro ko ibiganiro ni bishobora kuba byagirira sosiyete akamaro ariko icyo gihe bari bari mu kagoro bakababyeyi kabasimbizi. Yes, umuhanzi rero Jean Paul Samputu ndagira ngo wenda mubabwireho gatoya abantu bose bari bafite amatsiko bahite bamumenya uwo ari we kuri ubu ngubu. Jean Paul Samputu mwari musanzwe muzi si we rero w'iki gihe. Jean Paul Samputu ni kigarasha kiyemera ndetse kinabiharanira un point entre. So uyu Jean Paul Samputu yiyemereye ku mugaragaro ko akorana bya hafi ndetse akaba ari umwambari w'imitwe y'iterabwoba yitwa kunga irwanya leta y'u Rwanda un point entre. So uyu muhanzi Jean Paul Samputu hari ku cyumweru tariki ya 8 mu Gushyingo umwaka wa 2021 mu kiriyo rero cyo kwibuka uwo bita Ben Rutabana wari komiseri ushinzwe kongera ubushobozi mu mutwe w'iterabwoba wa RNC cyateguwe n'umunyamuryango we ndetse baza kwemeza neza ko uwishe Ben Rutabana ari Kayumba Nyamwasa ndetse na muramuwe Frank Ntwari. Muri ako kanya uwitwa Jean Paul Samputu na wahabwa ijambo. Ijambo rya Jean Paul Samputu ryamaze iminota 18 ariko abari aho bose bahavuye bemeza neza ko Jean Paul Samputu ari umwe mu bantu barwanya leta y'u Rwanda. Bahava bakiza akadomo bajyaga mubona ajijisha agira gute. Ariko kuri uwo munsi tariki ya 8 Ugushyingo umwaka wa 2021 nibwo bahise bemeza neza ko uwitwa Jean Paul Samputu ari umwe mu banzi b'igihugu cy'u Rwanda ndetse banaharanira kuba barihirika ubuyobozi. So mu ijambo rya Samputu Arias Rukwavu bakunze kumwita Rukwavu ryamaze iminota 18 ndetse yagiye avugamo amagambo menshi cyane agaragaza uburyo Ben Rutabana yari intwari akomeza kumurata ubutwari. Mwibuke ko Ben Rutabana numwe mu bantu bari bashinzwe iki bari bashinzwe ngo kongerera umutwe wa RNC umutwe w'iterabwoba wa RNC ngo kongera impyi ngo kongera imbaraga. Urumva nawe yarashinzwe ni nka recruitment yarashinzwe uburyo nyine umutwe wa RNC wagira imbaraga ziteye ubwoba akaba ari n'umwe mu bantu bari bahagarariye amagrenade yagiye aterwa mu mwaka wa 2010 ndetse na 2011. Icyo gihe hapfuye abantu bagera kuri 17 n'abandi 400 barakomereka. Uwo muntu niwe Jean Paul Samputu yarimo arasingiza muri iyo minota 18 yahawemo ijambo avuga ko Ben Rutabana yari intwari ntituzabura kumwibuka ntituzabura. Akomeza kugenda aca ku ruhande
ibyuko Beni Rutabana yatezaga amagrenade ndetse n'abantu bapfuye abandi bagakomereka akabica ku ruhande ahubwo agakomeza gusingiza ubutwari bw'uriya mugabo bivuze ko yarashyigikiye neza ibyo Beni Rutabana yakoraga muri icyo gihe so mu magambo ya Jean Paul Samputu byahise bituma abantu bose bari aho bahita bavuga urumva abantu bose bajyaga bamukeka bakanashidikanya bakagira gute ariko kuri uwo munsi nibwo bahise bafata icyemezo baravuga bati burya wa mugabo ni ikigarasha n'umwanzi w'igihugu ariko rero nanone ku rundi ruhande hari andi makuru akunze kugaragara ko Jean Paul Samputu ngo icyo gihe yari inshuti ya hafi byimazeyo n'umugabo bita Kayumba Nyamwasa ariko sinzi niba murabyumva ndetse na Frank Ntwari sinzi niba murabyumva urumva abo ngabo ubwabo nibo bakuru ba RNC ugahita ushyiraho na Ben Rutabana mwene wabo bivuze ngo umuntu bita Jean Paul Samputu nawe n'umunyamuryango wa RNC tutagiye kubica ku ruhande so kugeza ubu ngubu ntimugatungurwe n'ibyo mwabona Jean Paul Samputu avuga hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ubu none ntakijijije asigaye yeru rwose yariruye ukamubona kuma kuma space uzamubona mu space uzamubona kuma zoom yindi bigarasha uzamubona hehe na hehe so ntabwo byatungurana ubu ngubu rero kuba rero Jean Paul Samputu ari yasira ukwavu yita Ben Rutabana intwari byonyine ubwabyo kandi wari wakataje kandi murabizi ko Ben Rutabana yari yakataje mu bikorwa byo guteza amagrenade n'ibiki byose byonyine ubwabyo n'indi sinye igaragaza ko Jean Paul Samputu rwose u Rwanda ashobora kuba yarutanga anytime nakureka ndiga gukoresha ijambo ngo ashobora kuba ahubwo yabikora anytime so icyo gusa narinje ahangaha kubabwira ndetse no gusubiza abantu babimbazaga bati se Jean Paul Samputu bimeze bite nababwiye ko Jean Paul Samputu yagaragaye neza bikanashimangirwa n'abantu bose yuko ari ikigarasha tariki ya munani ugushyingo umwaka wa 2021 mu kiriyo cya Ben Rutabana mushobora kugenda mukajya kureba iyo speech ye amagambo yavugaga amagambo yakoreshaga ahita determina uwo Jean Paul Samputu muvuga so uramutse ugiye kumbuga nkoranyambaga ugakubitana n'amakuru afite ntimuzatungurwe rwose uko niko akora uwo niwe yahisemo kuba habindi ngaye uko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jessica zo mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa mururire.